Ubwo Pawulo yagiraga ati: "Amategeko agarukira kuri Kristo kugira ngo uwemera wese ahabwe kuba intungane," nk'uko tubisoma mu Baroma 10:4, ntiyavugaga ko Yesu yaje kuvanaho amategeko cyangwa ngo azimangatanye. Muri Matayo 5:17 na 18, Yesu ubwe yagize ati: "Mwitekereza ko naje gukuraho amategeko cyangwa ibyahanuwe. Sinaje kubikuraho, ahubwo naje kubisohoza. Kandi ndababwira ukuri yuko ijuru n'isi kugeza aho bizashirira, amategeko atazavaho inyuguti imwe cyangwa agace kayo gato, kugeza aho byose bizarangirira." Hano Yesu avuga neza ko ataje gukuraho amategeko, kandi ko igihe cyose ijuru n'isi bikiriho, amategeko azakurikizwa, nta cyayahindutseho. Kugerageza gusobanukirwa amagambo ya Paul bizatugeza ku ijambo rimwe. Ijambo ry'Ikigiriki risobanurwa nk'igarukiro ni ijambo telos. Umuzi w'iryo jambo ukomoka ku rindi jambo ryitwa telo, bimenyesheje gutangira urugendo rugera ahantu cyangwa ku ntego runaka. Ubu noneho birushijeho gusobanuka. Abaroma 10:4 hariho haravuga ko Yesu ari we aho hantu cyangwa ya ntego y'amategeko ngo hagerwe ku gukiranuka. Mu magambo yoroheje, amategeko yashyiriweho kugaragaza icyaha mu mibereho yacu. Pawulo atumenyesha ibyo mu Baroma 7:7, aho agira ati: "Simba naramenye icyaha iyo ntakimenyeshwa n'amategeko." Iyo twitegereje amategeko, atwereka icyaha cyacu. Gusa kubera ko ari nta mbaraga afite zo kudukiza icyaha cyacu, adushorera kuri Kristo ngo tubone agakiza no gukiranuka. Bityo rero, Yesu niwe ntego y'amategeko ngo hagerwe ku gukiranuka ku wizera wese. Iyo amategeko atohoye icyaha mu mibereho yacu maze tugahindukira Yesu twicuza cya cyaha, niwe wo kwizerwa kandi ukiranukira kutubarira ibyaha byacu no kutwiza gukiranuka kose. Bityo abasanga Yesu bose ngo abakize bemeranya n'amagambo ya Paul yo mu Baroma 7:12, aho avuga ko noneho amategeko ari ayera, ndetse n'itegeko ryose ni iryera, rirakiranuka kandi ni ryiza. Mu gusoza igitabo cy'Ibyahishuwe, intumwa Yohana ivuga mu Byahishuwe 22:14 ko hahirwa abakurikiza amategeko yayo, kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo.